None se koko ubwo isambu yose wayigemuriyemo umugabo, aho byose yarabiriye n'isambu yose arayimara? Ariko naragenze ndabona ko byari ibi byose bimeze bite, ibijumba 3.5 nibyo ngo yanjye, nibwo ubwo nibyo byavuye mu isambu yanjye, nabwo rimwe rimwe, ibi rimwe ritagira icya kabiri. Ariko se ko kuhogoza mwana wanjye, watewe n'ibiki kuwitekereza amacuri? Aka kanya ubwatsi burameze pe. Bwarameze. Nari mfite ubwoba bw'amatungo rwose bitewe n'izuba ryari rimaze iminsi rimeze nabi. Hano hari akiri rwose kukagotomera iyo hene, niyo mpamvu yakuze. Ngeze ngo se wa musore we uje kumpa akabyiza, wagize ngo ubu ntungiriye neza, nkuremo iri kote maze. Muze ndabona ufite igipimo cy'ikawa kinini. Nawe ni kinini. Ako zakuraranye. Wabimenye nawe nyine. Nanjye nikura aka gakote gufashe, dore nazaga iwawe ukampa urwagwa. Nuko mwana. Rwose ndabyibuka twazaga iwawe ukaduha imitobe, tukarya imineke, reka sinakubwira, ukaduha n'igikatsi, ntabwo nabura kuza kugufasha. Nuko mwana ungana na so rwose. Reka ahubwo tugire vuba tuzikorere izi kawa. Noneho ufatanye n'uriya budara mugende mufashe kano gasaso mukwirakwizamo, ibindi byo ndabyikorera, ndabyikorera rwose. Yego muzehe. Yego muzehe. Ariko se muzehe, ubundi izi kawa waziteye ryari, ariko ndeba zisa n'iza kera cyane? Ku bwa Rwabugiri njya numva bavuga ngo baziteraga ku bw'abami. Ugiye ngo izi kawa ni iz'ubu? Izi kawa zatewe na sogokuru, sogokuru azisikira data, ubu rero n'izi ngizi data nizo yampaye. Nawe rero nkugira inama, nuramuka ubonye ubushobozi uzafate iterasi ryiza ry'intangiro uhingamo ikawa, yuko ikawa ubundi ni ikintu kidasaza na gato. Hahandi nzahinga no haruguru yaho matera ibyatsi byo kuzisasira. Uko uzibona ubu uzi intungi y'umuryango. Nzazisigira Sonia, nanjye nabibona. Rwose. Kiriya gitoki umusaza uzi ko yamwiye nzagitera inkingi, mwana, nkaba ndi kuzara nkaba mbona kigiye kugwa. Ariko se nawe wa mugabo rwose, nawe uba unsetse. Ibitoki biba muri uru rutoki byose n'akazi kaba muri uru rugo, ubu uzagakora ubishobora? Sha rega ni ukwikorera, uriya ni umubyeyi rwose. Ntakoza da. Kuko buriya ngewe narabibonye, ugira umutima mwiza nk'uwa papa wawe. Sha, iyo nahogoza aza kumera gutya, nanjye iwanjye haba hameze nk'aho ari ingo Ariko uhogoza nawe niko yari ari. Sha, umutima mwiza ugira, Imana izaguha umugabo ugukwiye. Ego. Makuru ni meza. None se Muraho sha. Ko nakubonaga ku ishuri, hano uhageze gute? Bambwiye ko jaba ahangaha, nari nje kumusura. Sha, aba hano pe. Ahubwo se mwaba muziranye gute ko atajyaga kuvuga? Ese uyu nguyu ni umuturanyi wanjye wari utuye hajya hirya, afite papa we witwa Riramaje na nyina witwa Domitira. Sha, agira umutima mwiza, ahubwo reka nze muzanira agatebe mube munaganira. Sha, igira hino sha, ariko uratumaje kuba umukobwa mwiza. Nanjye ubwo ntahinduye. Uri icyuki ni uku, ariko si kimwe n'ukuntu uri gukura vuba vuba. Yego sha jandi, ukuntu hashizemo umenya hari gereza iba yoroshye. Yewe, nuko nta n'akazi nari nabona nari kuzagufasha rwose. No kuba uje kunsura nabwo ni igikorwa cyerekana ko hari abantu bakinyibuka. Yewe, tuya twicara tukagutekerezaho nyine papa na mama, tukumva rwose wari ubabaje. Ariko ababyeyi bawe bari aho? Baraho, nta kibazo bafite rwose, ariko baragukumbuye. Na wa musaza? Uriya musaza yambereye imfura. Ah, none se yabigenza ute? Yabonaga umugore yanjura akaza akanjyana ku kabari akangurira agacupa ngo niko bibagirwa ibibazo. Sha, umusaza yandwanyeho yanyigishije byinshi rwose. Umunsi wurize. No se ari ukubigenza ute? Hogoza yakubereye ikigeragezo. Sha, Hogoza wimuvuga rwose, uyamwihorere. Hogoza nanjye ubwe yaranyobeye. Aha nta kundi, ni ukwihangana nyine. Sha, ubu inzoka ikunda abagore rwose ntayo nkigira, yarangiranye naho gusa. Ni ukwihangana nyine. Nta kundi. Ese wowe nta kazi wari wabona? None se wowe wagakora muri iki cyaro? Aha nta kundi nyine, nari nzi ko wowe ugafite, ndukubona umeze neza. Shanga umera neza. Ushaka usibye amata ya muzesi, ikindi wabona mu cyaro ni iki? Yewe, akazi ko karabuze, menya hari umuntu agiye kuzajya gucuranga. Uko gucuranga se ngo tuzaca imidurire? Indwara nayo rwose ninyangirije, tumva naryo rwose yakomeye ariko. Ariko se papa, ku wabumbye amatafari menshi, ubu ushaka kubaka amanegisi? Ese nese yuko cya gipangu cyo kiri cyarangiza kuzura? Muraho, muraho. Ni karibu rwose. Ba, reka dasose mu rugo rwa Simba ndiho. Reka Simba ndiho hose ko nta cyaha afite ra. Muraho, muraho. Muraho, muraho. Muraho muzehe. Murakomeye? Eh, dukomeye. Amakuru? Muraho namwe. Amakuru? Aha data. Ese muri kugezwa n'ubuhoro? So mu rugo rwa Simba ndiho. Ni amahoro rwose, nta kibazo. Aguka amahoro yahise, kandi waje wambaye uniforme. Niko isi. Haro. Jya ukareba muri ka gacuma ukari gukora kako kasigayemo, tuzimanire umushyitsi. Reka nze murebere. Oya muzehe, wikwigora. Oya, tuba turi mu kazi, nta mwanya wo kunywa muri iki gitondo. Hanyuma mu gitondo se unywa ukazageza ryari? Koko se rega abayobozi ntamwe sinzi ko rwose abayobozi nta cyaka mujye mugira. Oya, ni impamvu z'akazi. Kazi, umwanya wo kunywa turawufata ariko bikagira igihe cyawo. Ubu ni umwanya w'akazi, habone ibyo kureba nyine ngo tugire ikintu tuvugana. Ubu arahora ubuhoro rwose. Yakongeye rwose, nta kibazo njye ngira hano muri uno mudugudu rwose. Bariya muzehe, cyari kingenjeje muri aya masaha y'igitondo. Urabona uriya mukwe wawe haje kubaho ikibazo. Yakoze namujyanye hariya kumukosora, niko babyita. Rwose. Nyuma yaho rero naje gukurikirana, buriya turekuye umuntu ahoze mu buzima busanzwe, biba ngombwa yuko tukomeza gukurikirana ko hari ikindi kibazo yaba yarateje cyangwa se abasanze bakaba bamuterera hejuru. Ibyo birashoboka cyane. Ubu rero naje kujya muri iriya bice, nsanga hari undi muntu uba muri ziriya nzu zayo ze yabagamo. Muza guperereza, numva ko hari amakuru ko yaba aba aha ngaha. Ibyo bintu mubiziho? Nuko byagenze. Ubwo uriya mukwe wanjye yarafunguwe avuye gereza, asanga umugore we ari we Hogoza, ari we mukobwa wanjye, asanga yateje ibintu byose. Kana. Ukuri niko gusangamo nyine uwo muntu waguze iyo sambu, ariko nawe ko akabigerageza wenda ngo kubijyana mu buyobozi, turacyashikisha uburyo nk'umuryango. Buriya iyo byananiranye muri ubwo tubitabaza, ariko rwose hatagira umuntu umujyana rwose. Uriya mukobwa wawe se niwe wahagurishije koko? Niwe wahagurishije, ariko nyine ndakiyandayanda, ntabwo nakabibagezaho. Ko wajyaga uba inyangamugayo, uriya mwana yavutse kuri nde? Wa mugani ko ngo inda byaro kubishaka. Rwose burya ibyara mweru na muhima. None se ubwo umuntu yabigenza ate? Ntakaje karemerwa rwose. Byoroshye. Ariko rwose ntacyo. Isimbi, Simbi, banguka no ku gatebe rwose, umushyitsi yicaye. Ariko si ngo agatebe ni ngombwa muzehe. Ibyo nashaka kukubaza se ko ari ibyo ngibyo? None ndumva asobanukiwe, reka mbe ngiye. Ariko niba hazagera aho munkenera, uzambwire, nta kibazo, ndahabaye. Tuzabifashisha rwose, tuzababwira. Wabimenye rwose, ikirere cy'inaha nacyo nikimuzanira bote. Twe Habaye ibyondo. Ni kugendana n'igiti. Rwose rwose.